Dore imbwa uzi ko cyambaye imyenda isa n'iyanjye? Nope. Oya, reka nze ngende nkibone. Weje! Oh! Iki se wa kintu? Ariko man, ndetse mu buzima burimo imyenda yanjye. Wowe urifata ukifunga imyenda yawe, ariko uzi amafaranga nayiguze yarampenze mwana wowe. Wayiguze Jesus is Lord. Nta kindi gihe mvugana nawe, mvaniramo imyenda nayishyuye yanjye. Mbese man, wanijije nkajya kureba icyana hariya hirya, ko ndibute nyigarura. Hari ikibazo? Hari ubwo ndi buhirya? Ibyana se, muri ibyo byana ugiye kureba hari icyo nabyaye? Mvaniramo imyenda. None se man, umujeho koko? Ubwo wakavuze umaze kuyizana. Cyaba kintu. Mvaniramo imyenda. Oya. Mvaniramo imyenda. Nyine nta. Ah, papayi we gicucu, ntuzongera kunyambara imyenda habe n'umunsi n'umwe. Buriya iriya ni gahora izi ko indusha ubwenge. Arabona ntari kujya kureba icyana nambaye ibi byango bisa gutya. Reka nkwereke. Ntago njye najya. Nabiteyemo, noneho aza akora icyo ashaka. Ese ibi ngibi byo ndabitwara mbijyana hehe? Reka mbijugunye aha ngaha, noneho nta nubwo nzongera no kugenda. Oh. Yeah. No mu bandi bose uri igitangaza, uri uwo mama yambwiye gashaka mu mukazana, hagize umuntu ugukora. Oya, hano tujya duhurira nahageze man. Tebuka nyine, nahageze. Sawa, naribi sawa. Umva, ngiye kuwufyatagura, umva buretse. What? Icyangwa mba ndiho. Umva, ngiye kuwufyatagura yewe. Uzi yuko ngiye kwambara imyenda nkayibura, kandi nashaka kujya kwisurira ikimama nkura. Umva, nta nubwo nakwihanganira, kandi nari nabikubwiye. Nkuramo ibintu. None se man, wabaye witonze man? Ni umva, wavuye mu rugo nabikubwiye, witonde nakumena we. Kuba wabimbwiye si byo bivuze iki? Ndavuze ngo nkuramo, nta n'ikindi gihe ntakumvikana nawe, niyo waba amafaranga sinanabyemera. None se man, ndasigara nambaye ubusa ko nta n'imyenda nazanye? Wakambara ubusa? Icyo ntabwo gisasa ufite icyo nkuramo imyenda. Kuramo. Sha mwana, nabi nyine urambaye. Jesus. Kunyambara imyenda zakumanyura wowe. Azagenda gake. Natuje nyine, nakundi. Reka nisubire nose azajya. Ubuse kweri ndanyura hehe koko? Iriya nigga irambonoreje nyine, nakunda. Ubuse ndagenda nta na boxer nambaye, nicyo kibazo. Nta na boxer nambaye, ubuse kweri mana yanjye. Uteye ntawe utakwifuza, yeah. No mu bandi bose uri igitangaza, uri uwo mama yambwiye gashaka mu mukazana, hagize umuntu ugukoraho byamugwa nabi. Uriya ni chéri wanjye wambaye ubusa, abanza yasaze. Nyine chéri, nanze kuza nambaye imyenda kuko nari nzi ko uri bume nkayikuramo n'ubundi.